Byabaye iki se kwibona uwo atitaba kandi? Muri we ko ati telefone ye itariho, byagenze gute? Byamugendekeye bite se kandi yo kandi? Mubaye iki? Ndetse niba bahamagara telefone, adafite telefone ye ntiriho, byagenze gute koko? Kwihutesha umutwe ari byinshi. Ubu ari he nk'iby'ukuri? Ingano we ntayirajyaho koko? Ubu ngubu yabaye iki ubundi uyu nguyu we koko? Reka ntibyitesha umutwe ari byinshi. Gira ibyana bya hano iki ntabwo ndabonana nawe ariko nawe n'ababana. Ayo uragakora, niba uragakora. Mpamagariye mwumve ntabwo iracamo hanyuma pe. Umuntu aheze telefone aba yagize ati genda ahere mpamagara, mu by'ukuri karangiye nyuzemo n'ubu ubu ntabwo iracamo. Ariko se ubundi ubona yirirwa amubwira iki koko? Icyo umubwira ni iki? Aha ariko uzi ko ari byo, hari akantu nibutse harya ngo ibi byana bishaka kunkura muri iyi mitungo. Uretse iyi mitungo ngomba kuyisaziramo uko byasa kose, ntabwo bizankura muri iyi mitungo kubera yuko nshaka kuyigumamo, sinshaka gusubira aho navuye, ntabwo bishoboka. Ese wanjye se we yajyayo? Oya, ntabwo nshaka kuha imitungo, ngomba kuyisaziramo uko byasa kose. Ahubwo umva agatekerezo. Yego sha, nibyo, ngiye kureba wa mupfumu wanjye. Ibi byana ndabyereka noneho. Kiriya gihungu cyo ndakica, kiriya gikobwa sera cyo nta n'ubwenge bwinshi gifite, ariko nabyo ngiye guhangana nabyo mpereye kuri kiriya gihungu. Ndakwereka icyo kigo ngomba gukora. Henga nze nkwereke ambonera shit, ndakwereka. Ndabona, ndabona, ndabona. Ndabona umuntu ugiye kuza. Ndabona umumama ugiye kuza hano. Ushaka iki? Kurambere, kurambere, kuri iki? Kurambere. Ndabona ko yaje. Ndamukorera iki? Ndakorera iki rwose? Ndamukorera iki mukurambere? Ndabibona, ndabibona. Ndabibona, ndabibona. Kubera ko iyi mitungo rwose rwose ngomba kuyisaziramo, ndaje nkwereke igihe nkwereke yajya kubirogesha ko akabona yica bahasigara njyenyine. Yemwe ba hano muri aho, yemwe. Yego, ndakumva. Twabashakaga. Mwadushakaga? Muragezwa n'iki? Bakabyara mu twabashakaga. Mwadushaka? Yewe. Ndabibona, ndabibona, ndabibona. Yewe. Ikibazo ufite ni iki? Hari ikibazo kintinzanye. Mfite abana bananiye, abana mbereye mu kazi, barashaka kunshora mu mitungo. Abana? Kandi nshaka kuhaguma. Ubwo rero nyikubyara nanjye kugira ngo ndebe icyo umarira kugira ngo mpagume. Gera hino, ndabona ufite abana babiri. Yego mubyeyi. Ufite abana babiri, ndabibona. Ni ibyo ngibyo byana, ni ibyo ngibyo, ni bibiri. Ni bibiri, ni bibiri. Yego. Ni bibiri. Urashaka ko tubikora gute? Birashaka kunkura mu mitungo, kandi nyamara mbona ariyo nzasaziramo. Ndagira ngo rero mbibuze amahoro, mbuze umutekano, bijujubye, mbuze epfo na ruguru, ubundi nzakomeze ngume muri iyo mitungo. Abo bana babiri, ko harimo umwana umwe ushaka? Yego. Ari we twawe umuti? Yego. Uwo mwana ni uwuhe? Ndabona, ndamubona. Ni umwana w'umuhungu uhari. Uriya mwana ndi kumubona uzi ubwenge bwinshi cyane. Uwo nguwo arahari, uwo nguwo niwe nshaka Uwo rwose. nguwo? Yego. Ngiye kuguha umuti. Uko ndawuguha, inama nakugira aba ari kuyikora. Yego mubyeyi. Ukimara kubikora, icyo ushaka cyose kiragerwaho. Dore uyu muti, uyu ubona aha ngaha. Uyu uragenda uwumuhe, mushyirire mu biryo arye. Namara kurya, icyo ushaka urahita ukibona. Yego mubyeyi. Ikindi kintu urahita ukora ako kanya, dore aka kantu uri kubona niko gakora ibintu byose byose. Ugende ukamukubite ahantu inyuma mu kajyunjuri. Niko ugenda ukamukubitemo kabiri, bya bindi byose birahita bikunda neza cyane. Yego, birahita bikunda. Birahita bikunda. Yego mubyeyi. Akira umuti rero. Yego. Ugende ubikurikize uko nabikubwiye. Yego. Byose byose byo Yego, uko mubyeyi. byakabaye. Ngakira rero. Hanyuma se uyu n'undi bukubite inyuma mu gatwe? Hanyuma wowe nkawe? Ntago ari mu gatwe, ni mu kajyunjuri. Bene aha, bene aha. Aho ngaho. Aho ngaho. Umara kumukubitamo hano, araba yamaze kurya mu biryo uraba wamuhaye. Yego. Ngo rero genda ubikurikize neza. Yego, urakoze mubyeyi. Yego, urakoze. Ukomeza Nzaza ukomeza. kubitura. Bana rero. Mbega byari bigoye, ariko mbega umuntu uteye ubwoba! Nzi umupfumu nagira umwanda, ariko banza ibintu by'imyanda aribyo binavura. Aha reka neza ngo abantu nk'aba bajya babimenya bakumva da. Ndakwereka ibyo. Mbega urugendo nagize uyu muti yampaye uyu muti! Mwabyana, ndabereka, ngiye kuhakorera ikosora, muramenye ko ngiye ntajya nkina, nta mikino ngira sha. Murabyumva, nta mikino ngiye, ndabereka. Murambona ngiye nyirantare, ndabereka aho ubutare bwanjye buhereye, aza nkwereke. Ngize nkwereke, ndabikereka nta gihumbi. Bana bamuraje, ego cyamuze munsuhuze, muze musuhuze mama wanyu. None shyashya. Bana bamubabare, muze munsuhuze. Waradukumbuye. Mu gikobwa cyanjye nk'imyambiri n'isunda rureva yumbwira amakuru umwana we. Ariko rero. Oh, ngwino mama, nkaho uraho neza, urakomeye mbese mwana wa cyo wari waransize? Ariko urabizi ukuntu wadufata. Yo, ndabarahiriye ntabwo ibintu bizongera. Ntabwo kanakomeye. Pe, kandi bana ndabarahiriye nk'umubyeyi, ntabwo ibyo bintu bizongera. Karibu ahubwo, karibu na musaza wanjye, karibu, karibu mwana wanjye, karibu. Karibu. Oh, mwana wa umeze ute? Nsuhuza ariko, nsuhuza. Noneho rero sinzi. Babarira. Rero ndagira ngo mbabwire amakosa yose nabakoreye, mumbabarire. Ngwino duhuze nawe kandi. Kumva ko njya kukwirukana se? Mwana, mbabarira. Bro, Agafata ikosa. Cya cyangombwa se wakizanye nk'abakene uza kumfasha ari ubwawe? Iyi nama rwose, humura, ibintu ubu ngubu biri ku murongo neza. Sha, umva, ngenda kwemera rwose. Noneho ufite Tuza rwose, uraho yewe. Meze bite? Ngendere rero, ubundi ntibyabaye. Urumva urebye ukuntu ari gukumbuye. Ariko nkamubwira. Wari wakumbuye. Hari ikintu urimo ushaka. Ibintu nushaka uzayihamemo, nushaka uzayihute. Ahubwo se mwana wa wari umbwira niho uri kubivuga se ubwo? Nushaka uzayihamemo, nushaka uzayigumane. Ariko byahise ubu. Ahubwo se koko mwana, koko ahubwo se cya cyangombwa kiri hehe? Icyangombwa cy'ubutaka cya hano. Zehera. Ndekindere nyabona, ndebera ndebe. Gra! Ngwino nkubwire, zana cya gikapu cyawe. Yewe bana, barega narahindutse, ngomba kuba umubyeyi ntarera neza. Sinumva. Ubu ngubu rero. Yego rata. Ubwo se. Uvuze ngo iki? Zana cya gikapu. Ushaka gukoramo iki? Zana, ariko rero ikintu ugiye kurebamo ngo zana. Ako nyaruka mwa, nyaruka. Ihute, ihute. Yambwira musaza wa dore ni mukuru. Ihute. Nyaruka. Nyumva nta wundi mwana wa ntacyo bitwaye rwose, nta n'ibintu byose bishira. Bagiye turagukunda. Aba batari iki ngiki? Data we. Banyambitse n'agapira gake. Wongera ukora ahangaha ndakwemera. Ni iki ngiki cyari cya kintu gitoya? Ni iki ngiki. Icyo ngiki. Oya mwana wa. Hano rero. Igabanya amahane reka nahindutse. Hano urupapuro twazanye. Ikihe? Cya cyangombwa ariko. Kikuri mu cyumweru, nta kibazo. Kubera ko habaye iki? Ntacyo nguhaye. Yego mwana wa, gikoremo ikindi. Nta kibazo. Iyi nta kibazo rwose. Nta kibazo. Reka narahindutse. Kime ndebe. Neza mama, nta kibazo hano. Saburo, ubwo ngubwo ni gusa. Ntikize. Bani muhereza. Yewe yesi, wumva reka jya wumvira musaza wawe. Ii, kiriro yego sha. Ako ko umuntu ufite akanyamuneza. Oya, nta kibazo rwose. Uretse. Sohoka hano nkwereke turebe. Iyi, manuka, manuka, manuka mwana wa. Kiri he? Ariko ugiye kukimuha mu buhe buryo? Cyane tukimuha, ariko hari ikibazo. Ariko nawe sinzi menya wasaze ni ukuri. Reba ukuntu nawe yaradukumbuye. Reba ukuntu yaradukumbuye. Yego, yego bana banjye. None ushaka.